iyo bavuze ubukungu bushingiye ku bumenyi dore icyo baba bavuze kuba ushobora kuba utaragiye mu mashuri asanzwe ariko ukabasha gufata amahugurwa n'ubundi bumenyi ngiro ubutumwa ujya mu kazi ukinjiza amafaranga azamura igipimo cy'ubukungu bwawe ku giti cyawe n'ubw'igihugu kuba udatunzwe gusa n'ingufu karemano wavukanye ahubwo ukaba utunzwe n'ubumenyi wungutse umaze kugera kuri iyi si kugira ubukungu bushingiye ku bumenyi ni ukugira umusaruro ukomoka ku kuba abantu barahimbye imirimo kubera ubumenyi bahawe kuba u Rwanda rurimo gushobora kugera ku ntego rwihaye yo kuzamura ubukungu bushingiye ku bumenyi ni uko hatejwe imbere uburezi butanga ubumenyi ngiro ubumenyi ngiro rimwe mu mashuri arimo kugira uruhare rukomeye muri ibi ryitwa Technical School of Kigali ITS aba bigisha ubukerarugendo imicungire n'imikorere y'amahoteli ndetse n'ikoranabuhanga rya mudasobwa aba ntabwo bagusezeranya kuziga utavunitse ahubwo bagusezeranya kuzamenya neza ibyo wiga kubera ko bafite abarimu b'abahanga kandi bafite ubunararibonye ntabwo bagusezeranya kuzaguhesha akazi mu Rwanda ahubwo bagusezeranya kuzabona akazi hariho hose mu isi kubera ko ni ishuri mpuzamahanga ntabwo bagusezeranya kuzagutungira agatoki ahari ibigo byo kwimenyererezamo umwuga ahubwo bagusezeranya kuzagufata akaboko bakakugeza kuri ibyo bigo International Technical School of Kigali ntabwo ariyo yavumbuye uburezi nta nubwo ariyo yavumbuye ubumenyi ngiro ahubwo icyo bavumbuye ni ugukura umusaruro muri ubwo burezi kuri wowe ubwawe no ku gihugu kugira ngo numara kwiga uzaba ufite ubushobozi bwo gukorera hariho hose mu isi iri shuri ritanga ubumenyi ngiro mu bumenyi n'ikoranabuhanga rijyana abanyeshuri baryo mu ngendo shuri hanze y'igihugu aba banafite gahunda yo gufasha abanyeshuri babaye indashyikirwa mu gutsinda kubona akazi mu bigo bitandukanye ntabwo babigisha ku gahanga gusa ibi binyura mu mikoranire bafitanye n'ibigo mpuzamahanga ni ishuri rikorera mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndera I Gasogi ni ku muhanda KK nimero ya 3 abakorera ahangaha intambara yabo ya buri munsi ni ukurema ubumenyi n'ubuhanga wahanyarukira mu masaha y'akazi cyangwa ugahamagara kuri 0786 76 46 34 bakagushyira ku rutonde rw'abanyeshuri bazahiga muri uyu mwaka twinjiyemo wa 2019 uku ni ukuri buri wese ubishatse yamenya ku buryo bumworoheye umunyeshuri wize muri ITS abasha guhatana ku isoko mpuzamahanga hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera bafotora ibikorwa byawe bagasobanura ubuziranenge bwabyo bakanabimurikira abakiriya bafotora abageni bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD Abantu benshi ntibasobanukiwe Ryangombe wari we kubera amateka y'amakabya murashingiye kubitangaza abatari bake bazi ko Ryangombe atari umuntu nk'abandi ibikorwa bye byagiye bikuririzwa bigakabirizwa nk'ibya Ruganzu Ndori amateka tugaragariza ko bashobora kuba barabayeho mu gihe kimwe ndetse ngo baba barigeze no guhura bagahiga ubuhangange gusa nubwo tuvuga ko Ryangombe yaba yari umuntu nk'abandi tuzi nabo tutazi babayeho mu Rwanda rwo hambere ntugire ngo yari umuntu woroshye n'umwe mu bihangange byabayeho mu Rwanda bamusingizaga Ryangombe nk'uko ritarari inkomi titarari nyama bibero birindi bibanda nyamunyaga iziburi bizitaburi wakazazinyagana inkingi n'imyugariro iyitwa nkingi y'inka mu nkingi y'abagabo yitwa nkingi y'abagabo Ryangombe yari umuntu ukomeye w'igihangange kuko mu bintu byavuzwe yagiye akora harimo ibisa n'ibitangaza mbese nk'ibyamunywanyi we Ruganzu Ndori navuze haruguru Ryangombe ari mu bantu babayeho kandi bakabirijwe cyane ku bijyanye n'ubuhangange bwabo mu kubategurira iki kiganiro nifashishije ibitabo by'abanditsi batandukanye nka Luc Dohert Paul Gossiot Simon Bizimana Jean de Dieu Sanzabera n'abandi icyo nakubwira nyanzika iki kiganiro ni uko kumenya amateka n'inkomoko nyayo ya Ryangombe bitoroshye ni radiyo uguka ku 105.9 FM ikiganiro ni ibihe n'amateka Genda Jean Pierre
ndekezi ayi mukumushakisha mu buryo bw'ibihe n'ahantu recherche spatio temporelle ikirari cy'amateka gishakirwa mu bitwa by'imisozi miremire ya Afrika yo hagati ishyira uburasirazuba izengurutswe n'ibiyaga bitanu binini bya Afrika. Ikiyaga cya Rwicanzige Mvuta Nzige kizwi nka Lac Albert kigeze no kwitwa Mobutu, aho ni mu majyaruguru. Ibiyaga bya Edouard Luta Nzige na Kivu iburengerazuba, Victoria mu burasirazuba na Tanganyika mu majyepfo. Aka gace kari kiganjemo ubwami butandukanye bw'aborozi n'abahinzi mbere yuko abakoloni baza bakabihindura kaduruvayo. Aka gace maze kuvuga niko kabarizwamo ibihugu n'abaturage baranzwe igihe kinini niyo bakamana cyangwa se imyemerere ishingiye kuri Ryangombe. Ibi bihugu nubwo muri icyo gihe mu rwego rw'ingano, imiyoborere n'imipaka bitari biteye nk'uko bimeze ubu, n'u Rwanda, Tanzania, Uganda na Kongo Kinshasa igice cyayo gikikije inkengero za Kivu. Mu Bunyoro na Nkore muri Uganda hari ingoma ifite amateka akomeye. Ubwami bwa Kitara n'abaturage bitwaga Bacwezi baje kuzima burundu mu bintu bitasobanutse, aho byavuzwe ko baba baramizwe n'isi bivuze kuri gita, bivugwa nk'umugani ariko bigenekereza ku byabayeho, uretse ko harimo no gukabya. Ryangombe yamenyekanye cyane ku bw'idini rimwitirirwa rishingiye ku kubandwa. Iyi myemerere ikaba itari y'abanyarwanda gusa, nk'uko abatasomye ibitabo byinshi cyangwa ngo bumve ikiganiro nk'iki bashobora kubyibeshya. Idini ya Ryangombe mu nyemerere mbyita idini yabarizwaga mu gice kinini cyane cya Afrika yo hagati ishyira uburasirazuba, harimo Bunyoro na Toro muri Uganda, hakabamo u Rwanda uko rwakabaye ariko cyane cyane igice gishyira Uburera, hakabamo Burundi, Ubuha muri Tanzania, Ubunyamwezi n'igice kinini cy'uburasirazuba bwa Kongo cyane cyane Ubushi muri Kivu. Iyo dini ikaba yitwa kubandwa. Ryangombe yaba yaragaragaye mu Rwanda ku ngoma y'umwami Ruganzu wa kabiri Ndori ahasaga mu mwaka w'1510. Bakavuga ko Ruganzu Ndori ari we wamuzanye mu Rwanda kugira ngo atangire yigishe ubupfumu bwe nk'uko yabikoraga mu gihugu cye. Ibi bituma hari abanyamateka bamwe bakeka ko Ryangombe yaba yaraturutse ahubwo ikaragwe mu Bahinda aho Ruganzu Ndori yakuriye. Amateka amwe y'Abanyarwanda n'Abanyankore yerekana Ryangombe nk'umwami w'Umucwezi. Abacwezi bakaba barahozeho mu bwami bwa kera bwa Kitara mu Buganda bwo hagati bushyira amajyepfo. Bikekwa ko yaba yarahameneshejwe n'ibitero by'Abahinda, akaba rero yaba yarafashe inzira y'ubuhunzi aherekejwe n'abagaragu be n'ingabo agenda arwana kugeza ageze no mu Rwanda. Aha rero ngo yagerageje kongera gushinga ubwami bwe apfata abigezeho aguye mu muhigo yivuganywe n'imbogo kuko byakwirakwijwe n'ibitekerezo bya rubanda. Ibitekerezo kuri Ryangombe bimugaragaza nk'umuntu udasanzwe, hamwe nk'Imana, ahandi nk'umuhuza w'Imana n'abantu n'indi myemerere nk'iyo. Umwanditsi Paul Gossio mu nyandiko ye yise Le culte de Ryangombe kiranga avuga ko mu Rwanda ibitekerezo bivuga Ryangombe kuri ubwo buryo bigera nko kuri bitandatu cyangwa birindwi, mu bashibi kagera kuri bine cyangwa bitanu n'ahandi henshi. Aha rero niho usanga navugwa ku mazina anyuranye, aho mu Rwanda ari Ryangombe, i Burundi no mu Buha akaba kiranga, no mu gace kabitwa Bahororo aho afatwa nk'umurinzi w'ikiyaga cya Tanganyika. Ikindi kirari cy'inkomoko ya Ryangombe tugisanga mu byanditswe n'umunyamateka Iris Berger, Religion and Resistance, East African Kingdoms in the Pre-Colonial Period. Iris Berger abikesheje uwo yabajijeho muri Nkore ngo yamubwiye amateka akurikira. Umwami w'Umucwezi witwaga Wamara yaraze ingoma ye y'ingabe mu Rorwa ayiraga Babinga se wa Ryangombe kugira ngo ategeke ubwami bwa Kitara hagati ya Mpororo na Ndorwa. Ibi bikagaruka kuri ya mateka avuga ko Ryangombe akomoka ku Bacwezi aribo baje kwitiranwa na za Mandwazi. Ibi Alexis Kagame na warabivuga, aho yanditse ko Ryangombe na bagenzi be yise Bicwezi baje no kwiyahurira icyarimwe nyuma y'urupfu rwe, nk'uko byaje kugenda kuri Ruganzu wa kabiri Ndori n'ibisumizi bye bari baraturutse ahitwa Kitara, ubu habarizwa mu bwami bwa Toro muri Uganda. Mu kugutegurira iki kiganiro ku bihe n'amateka bya Ryangombe, ibyinshi bivugwa mu migani n'ibitekerezo yabindi birimo amakabya nkuru ahambaye narabyirinze
ngendera ku mateka ahurirwaho n'abanyamateka benshi nubwo akibitekerezo katabura kuko ari amateka yo mu gihe kubika mu nyandiko gufata amajwi no gufotora byari bitaraduka muri aka karere kubwo umwanditsi Iris Berger Ryangombe yaje mu Rwanda ahunga ingabo za nyirarume yari yaragomeye akamwicira amatungo kuba bivugwa ko Ryangombe yabarinjiye mu Rwanda yirukanywe n'ingabo za nyirarume yari yaragomeye akamwicira amatungo hari n'abakeka kose atari babinga ahubwo Ryangombe ubwe ari we babinga kuko yirukanywe amazina ye akaba yasobanura Ryangombe babinga bikaba byagenekerizwa Ryangombe bahiga cyangwa Ryangombe birukanye mu rurimi rukonje ari rwo rukonjo nkuko ndi bubigusobanurire Ryangombe yavutse ari ikinege abahungu bamukomokaho n'ibinego Ruhanga Nyabirungu Mashira na Kagoro muri bene suzwi cyane n'intamucumucuni ari nawe bakundaga kubuguza Ryangombe yaba yaragaragaye mu Rwanda ku ngoma y'umwami Ruganzu wa kabiri Ndori ahasaga mu mwaka w'1510 bakavuga ko Ruganzu Ndori ari we wamuzanye mu Rwanda kugira ngo atangire yigisha ubupfumu bwe nk'uko yabikoraga mu gihugu cye ibi bituma hari abanyamateka bamwe bakeka ko Ryangombe yaba yaraturutse ahubwo ikaragwe mu Bahinda aho Ruganzu Ndori yakuriye Ryangombe yari umuntu w'intwari cyane akaba n'umuhigi w'umukogoto uzi kurasa cyane kandi akifashisha n'imbwa ze nazo zitari nke kandi z'impigi amazina yazo nayo yarajimije cyane zarimo bakosha badahanye nyakayonga babika n'umuranzu ruguma babika mu rwanuriro ikinyabutongo gitoto kimarisimbo nyina ramuzi ntazamumpora bakosha cyane bakarushyirimura uruyongoyongo rwa miramba buhuru ubunuku ruhumbu bisimbo birabomborana mwanga mwabona bikwira shyamba Ryangombe azwi nk'uwabaye inkomoko yo kubandwa no guterekera kuko mbere yo gupfa kwe bitabagaho Ryangombe ni imandwa imwe muzizwi neza mu Rwanda rwo hambere izo mandwa nyuma ye nizo zifashishwaga mu gikorwa cyo kubandwa izo mandwa ni Ryangombe nyine Binego Mugasa Kagoro Ruhanga Nkonjo Mashira Umuzana na Nyabirungu izindi zongerwaho ni umurengetwe Umunyoro Ruhende n'Intare bivugwa ko kubandwa byakorwaga nijoro rimwe na rimwe ababandwa bakaba bambaye ubusa babyina imbyino z'imandwa muri rwa rurimi rwabo rw'urukonjo uru rurimi ntirwumvaga na buri wese ari nayo mpamvu umwana muto wiga kuvuga utaratobora ijambo na rimwe bavugaga ko avuga urukonjo ko no kubandwa urebye neza mu bihe n'amateka usanga kubandwa atari yo dini gakondo y'abanyarwanda impamvu nuko abanyarwanda hari uko bari bazi imana mbere ya Ryangombe icyakabiri nuko Ryangombe ubwe batigeze bamufata nk'imana kuko nawe bamubwiraga bati gahora n'Imana Ryangombe icya gatatu nuko ari uwavuba ugereranyije n'igihe u Rwanda rwabereyeho ku byerekeye imyemerere y'abanyarwanda iyo urebye mu bitabo bitandukanye byanditswe n'abanditsi b'abanyarwanda nka Musenyeri Aloys Bigira Umwami Musenyeri Alexis Kagame n'abandi banditse ku myemerere gakondo y'abanyarwanda bo hambere usanga nabo baremeraga ko hari ikinyabubasha kibarenze ari nayo mpamvu mu rurimi gakondo rw'ikinyarwanda usanga harimo amazina yahawe icyo kinyabubasha nk'Imana Rurema Iyakare n'andi bamwe mu bakoze ubushakashatsi ku myemerere y'abanyarwanda nka Ruhumuriza Benjamin bemeza kandi ko ubu bwoko bwemeraga ko umuntu agizwe n'ibice bibiri umubiri ndetse n'igicucu nk'uko hari abatandukanye umubiri na roho umwanditsi Ruhumuriza avuga ko bamwe bajyaga mu mashyamba y'inzitane bakabona ibiti by'inganzamarumbo byananiye ibihe bakavuga ko ariho ababo bapfuye baba na cyane ko bashoboraga kuwumva amajwi akomoka wenda ku muyaga aha ngo hashobora kuba ari naho hakomotse kuziririza ibintu runaka no kubigenera imihango yihariye urugero bikaba bizira ku bwoko runaka gutema igiti runaka ibi byose Ryangombe n'imandwa ze bari bataraduka mu Rwanda twabonye ko Ryangombe yaba yaradutse mu Rwanda hasaga mu mwaka w'1510 ku bwa Ruganzu wa kabiri Ndori kandi mbere yaha u Rwanda rwari rwaragize abami abiru n'abahanuzi ahubwo icyo gihe Ryangombe n'imandwa ze badutse nk'abazanye idini nshya muri kiriya gihe u Rwanda rwari rumaze imyaka isaga icumi rwarayogojwe n'abashi n'abanyoro nyuma y'urupfu rwa Ndahiro wa kabiri Cyamatare n'ibunda rya Ndori karagwe k'abahinda akenshi rero amateka twereka ko mu byago na nyuma yabyo abaturage bagerageza guhungira mu iyobokamana no mu mihango y'imyemerere aho baba bakeneye kwizezwa ibitangaza n'ejo heza urugero rwa vuba hano kuba mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda harabarurwaga amadini atagera ku icumi
uyu munsi akaba ashobora kuba asaga 2000. Mu gihe mu mwaka 2012 mu Rwanda habarwaga amadini 180, muri Mutarama 2016, ni ukuvuga nyuma y'imyaka 3 gusa, amadini yemewe yari amaze kwandikwa n'inzego zibishinzwe yageraga ku 1500. Aha rero nagira ngo nkwereke ko Ryangombe atari we watangije iyobokamana mu Rwanda, ahubwo yazanye igisa n'idini nshya n'imyambarize mishya, agahita yobokwa ku buryo ibyari bihari imbere biganzwa bikibagirana, tukaba tudashobora kumenya uko byari biteye. Wibuke ko ibya Ryangombe nabyo byamaze imyaka hafi 400 bitangira kwibasirwa n'amadini ya kizungu, kugeza bihinduye kirazira ibishenzi n'ubupagane. Imandwa Simon Bizimana mu gitabo cye yise Le langage des Imandwa au Rwanda, tugenekereje byavuga imvugo y'imandwa mu Rwanda, avuga ko imyemerere n'imihango ijyanye no kubandwa ihura n'iyabitwa abacwezi bategetse ubunyoro kugeza hasaga ikinyejana cya 15. Bamwe muri aba bacwezi barangajwe imbere na Ryangombe nibo mandwa, niko Simon Bizimana byandika. Aba bacwezi ngo nibo baje kuzima, ariko basigara bakora nk'abazimu kandi bakorera mu bazima, kandi mu mazina y'izo mandwa habama y'abantu n'ay'inyamaswa. Ntabwo ariko ari buri muzima wese ukorerwamo n'imandwa, habaga baziyeguriye cyangwa bazeguriwe lesinisiye. Mu Rwanda imandwa zizwi zageraga nko muri 50, ariko izamenyekanye cyane nk'uko byanditswe na Simon Bizimana nizi zikurikira, ubundi zigenda zitandukana bitewe n'uturere n'abanditsi. Simon Bizimana agaragaza ko ku isonga hari umwami wazo Ryangombe, hagakurikiraho bamwe mu bo mu muryango we, abagaragu be cyangwa inshuti ze. Ku ikubitiro haza abahungu be Binego na Ruhanga, abakobwa be Nyabirungu, Nyakiriro na Bukiranzuki, hakaza mwene Sekagoro n'umukwe we Mugasa, umugabo wa Nyabirungu. Hari kandi Serwakira Umurengetwe na Gihazi abagaragu be, Nkonjo na Muzana abajabe, abapfumu be Kibungu na Mashira n'inshuti ze Munyoro na Muhima. Hari kandi nka Yerumana, hakaba Ntare na Gisiga, nubwo isano ya Ryangombe n'ibi bisimba byombi itagaragazwa. Mu kubandwa Ryangombe, Binego, Nyabirungu, Nkonjo, Mugasa, Serwakira, Umurengetwe na Kibungu nizo za ngombwa, izindi zigenda zongerwamo bitewe n'uko abazihagarariye bazobereye mu kuzigana. Nk'uko byari bimeze mu myemerere ya Kigereki, mythologie grecque, aho buri kintu bari baragitekerereje imana yacyo, no mu mandwa byari uko cyangwa se n'uko aho zikiri. Buri mandwa yabaga ifite icyihagarariye kandi ishinzwe mu mibereho y'abazemera: ubuhinzi, umuhigo, ubworozi, ibyishimo, kororoka, urukundo n'ibindi. Kubandwa n'ibyagiraga cyangwa se n'ibigira ingengabihe ihoraho byaterwaga n'ikibazo cyabaga gihari. Urugero nk'iyo habaga hari umuntu urwaye bagatinya ko yapfa, icyo gihe abo mu muryango babiyobowemo n'umupfumu wabo bahitaga bategura umuhango wo kubandwa kugira ngo basabire urwaye gukira. Nanone iyo habaga hari umuhigo umuntu yahize mu kubandwa, kuwuhigura byakorerwaga nanone mu muhango ukomeye wo kubandwa. Iyo nanone bakekaga ko utarabanzwe yafashwe n'imandwa, bahitaga bategura umuhango wo kubandwa bakamubandisha bwa mbere, aribyo byitwaga kwaturwa. Nanone buri muntu yashoboraga kwiyambaza imandwa ye, bigaterwa n'iyariyo kugira ngo amenye icyo ayisaba. Urugero, umuhinzi yambazaga Nkonjo mbere yo guhinga, umworozi akambaza Serwakira mbere yo kwahura amatungo, bityo bityo. Nubwo kubandwa byabaga bikorwa n'abantu bagaragara nk'abasanzwe, muri iyo mihango babaga bitwa imandwa kandi bagahamagarwa mu mazina yazo buri wese iyo ahagarariye. Ntibabaga bakira abantu, babaga ari imandwa, babaga bafite ububasha nk'ubwazo nk'ubw'abazimu. Byose bigakorwa mu ibanga rikomeye. Inzigo ni ukuvuga batari abandwa twagereranya n'abapagani ntibabe bahasunuka, kugira ngo ariko bizere ko ntawe uri bwumve amabanga yabo atayagenewe. Bakoreshaga uburyo bubiri: ubwa mbere ko ari ukwirukana batemerewe kuhagera, ubwa kabiri ko ari ugukoresha ururimi rwumvwa nabo gusa. Reka tuvuge noneho ku rurimi rw'imandwa cyangwa se imvugo yihariye y'imandwa. Imandwa zadutse zikoresha ururimi rwitwa urukonjo. Iri jambo riva ku nshinga gukonja, si ugukonja by'imbeho, ahubwo ni ukugoreka. Ni uburyo bwo kugoreka imvugo isanzwe ku buryo n'uwajyaga yumva imubera inshoberamahanga. Uru rukonjo rwabaga rwubakiye ku magambo asanzwe yagoretswe cyangwa amatirano y'amanyamahanga.
Imvugo y'Imandwa kandi yarangwaga no kuvuga ibishego byerekeye ahanini ku myanya myibarukiro ndetse no ku myanya idufasha gusohora ibyo twariye n'ibyo twanyweye. Nanone kugoreka amagambo ntibyari uguhimba amagambo mashya, ahubwo bagorekaga inyuguti cyangwa bakayavuga ukundi hakabamo n'amanyamahanga. Wabyumva neza usomye kiriya gitabo Le Langage des Imandwa w'u Rwanda. Kubandwa ariko bivugwa ko byabaye idini ikomeye nyuma y'urupfu rwa Ryangombe. Ryangombe uyu tumugarutseho yamamaye nka Ryangombe ry'Ababinga ba Nyundo. Nyina ni Nyiraryangombe, abahungu be nk'uko twabibonye n'ibinego na Ruhanga, abakobwa be bakabanyabirungu Nyakiriro na Bukiranzuki. Nubwo Ryangombe yavuzweho kugira abagore benshi no kubakunda cyane kugeza ubwo asingizwa kuba nk'uko ritarari inkumi, abagore be bazwi ni nyira nta kitamuheneka Nyirakajumba na Nyagishya. Uyu Nyagishya kimenebere gihe ku mwana ntangobyi ari byo guhe ku mwana imbebe, ahurizwaho na benshi ko ari we wabaye insiriri y'urupfu rwa Ryangombe. Umwanditsi Paul Gosio avuga ko mu bindi bitekerezo hari ahavugwa ko Ryangombe yagize undi muhungu witwaga Bujinja akaza kumwica amujije ko yagiye kuri mukasenyira nta kitamuheneka. Iri zina risobanura ko uyu mugore yaryamanaga n'ubonetse wese. Ryangombe ngo akimara kwihekura Bujinja yatangiye kugira ibyago bikomeye, amashyo yatsembwa na Muryamo, imyaka irarumba, ibigega birakendera, asigara atunzwe no guhiga. Guhiga yabishobozwagamo na za mbwa ze z'intozo twabonye. Izo mbwa ze kandi nizo zabanje gutsembwa n'ingunge y'imbogo mbere y'uko yivuga na Ryangombe nk'uko tugiye kubibona. Atega nashumiza abakosha badahamye maze mbona inzogera irirengo. Shumiza nyina aramuza azamuha kandi nambona inzogera irirengo. Shumiza ruciye munsi ntamenye ikiruri imbere mbona inzogera irirengo. Ati impigi zawe zashize Ryangombe we yemwe. Amateka agaragaza ko Ryangombe yaba yaraguye mu ishyamba rya Busaga riri mu murenge wa Nyabinoni mu karere ka Muhanga, ariko ubundi hari Nyabikenke. Mu bitekerezo byo mu Rwanda bavuga ko yishwe n'imbogo, ariko i Burundi ho bavuga ko yaba yarivuganywe n'impongo ya Karahabutaka. Impamvu hakiye ko ririya shyamba rya Busaga riri mu bitwa bya Ndiza ni uko rihari kuva kera, kandi abanditsi banyuranye barimo Jean de Dieu Nsanzabera bakagaragaza ko yaguye mu muhigo wa Nyabikenke. Iyi mbogo nayo ivugwa kwinshi. Abanditsi bamwe nka Paul Gosio bavuga ko ari Nyagishya kimenebere waba yarihinduye imbogo kugira ngo ahorereze nta muco umucunyi. Abandi bakavuga ko ari nta muto umucunyi wishwe na Bindego waba yarihinduye imbogo kugira ngo yihimure kuri se w'uwamwishe. Ibyo ari byo byose Ryangombe yaguye mu muhigo i Nyabikenke yishwe n'inyamaswa yiswe imbogo, ubwo yamuteraga hejuru akaramirwa n'igiti cy'umuko kugeza ubu kiswe umurinzi kikaba igiti gikomeye mu idini y'Imandwa. Iyo mbogo yaje kwicwa na Bindego bya Nyirakajumba. Uyu Bindego niwe wasimbuye se ku butware bw'Imandwa, idini yabo irakomeza. Sinasoza iki kiganiro ku mateka ya Ryangombe wazanye ibyo kubandwa mu Rwanda, navuze ku isano iri hagati y'ukubandwa n'amadini ya kizungu cyane cyane aya gikirisitu. Umwanditsi n'umushakashatsi mu by'amateka Nsanzabera Jean de Dieu mu gitabo cye yise Imizi y'u Rwanda agaragaza ko kubandwa ko mu Rwanda rwo hambere ari kimwe no gusenga k'ubu. Kubandwa Imana bikomoka ku nshinga kubanda, ariho hava amazina nka Kabanda, Kayibanda, bisobanuye komatana cyangwa kuba hamwe n'Imana. Mu kubandwa baraturwa bagasubizwaho nk'uko hari aho babatizwa bakanakomezwa. Iyo babandishaga umuntu ari byo kumwinjiza mu idini ya Ryangombe, yagiraga umubyara mu Mandwa yabaga ari nk'umubyeyi we w'abatisimu nk'uko bimeze mu madini amwe n'amwe ya gikirisitu. Uwabanzwe bamwitaga uruzingo ni nk'umukristo, naho utarabanzwe yitwaga inzigo ni nk'umupagani w'iki gihe. Uko Imandwa zahuraga babagaga isekurume bakayotsa bafite n'umutsima witwa umunayo hamwe n'amarwa y'isugi yabaga adasembuye bakarya kandi bakanywa. Ibyo bikaba bisa n'ibyo abakirisitu bakora by'ifunguro ryera, uretse ko batarya inyama, kuko muri iki gihe mu ifunguro ryera hakoreshwa divayi n'imigati ikozwe mu ifarini. Gusa wibuke ko hari abasobanura ko uwo mugati ari umubiri w'umuntu. Abagaragu b'Imandwa kwabagereranya nk'abakozi b'Imana b'iki gihe. Kubandwa byakorwaga rimwe ukaba winjiye mu idini. Guterekera byahoraga bikorwa nk'uko abemera Imana bahora babigira. Kubandwa byakorwaga rimwe ukaba winjiye mu idini. Guterekera byahoraga bikorwa nk'uko abemera Imana bahora bagira amateraniro yo gusenga. Guterekera kwari ukwiyambaza abakurambere b'ibihangange babayeho ngo babavuganire ku Mana, kuko bemeraga ko nta gihangange cyangwa imfura zipfa, ahubwo bagiraga ahantu bajya nk'ibihangange byagiriye umuryango akamaro. Batekerezaga ko bajya mu birunga kuko hahoraga haku muriro cyangwa handi hihari.
Ibyo rero bikagereranywa n'abanyamadini bagira igihe cyo kwiyambaza abatagatifu, kuko nabo ni abantu bapfuye ariko bafite urugero ruhanitse rwo kwemera Imana no kuyikorera. Guterekera byakorwaga kenshi nk'uko amadini asaba abayoboke bayo gusenga iteka. Uwaterekeraga yaragizaga abakurambira ibiri mu rugo rwe byose nk'amatungo, umugore, abana n'ibindi byose atunze, kimwe n'abasenga biragize Imana badasize ibyo batunze n'iby'Imana yabahaye byose. Abanyarwanda cyangwa abakurambire bacu bahaga agaciro ndetse abandi baracyaha agaciro ibyavuzwe n'abapfumu n'abahanuzi. Kuraguza kwari ukujya kureba umupfumu ukamugezaho gahunda zose uteganya, nawe akakurebera uko bizagenda neza. Ni ibikorwa byakorwaga n'Abanyarwanda mbere yo kugira icyo bakora cyose ngo barebe niba bazagira intsinzi. Ntabwo byari ubujije nk'uko bamwe babitekereza, kwari ukwiyitaho ngo bamenye uko bahagaze. Abapfumu baraguzwagaho babaga bazwi, uwabyitiriraga yarahanwaga bikomeye ndetse bikagera no ku gihano cy'urupfu. No muri Bibiliya abakristo bemera usangamo abahanuzi b'ukuri nka Samweli, Yeremiya, Natani, Elisa n'abandi. Ibi rero ni nk'uko mu Rwanda habayeho abapfumu cyangwa abahanuzi bavuzwe nka Nyirabiyoro, Magayane n'abandi. Iyo umupfumu yasangaga harimo ikibazo yakubwiraga icyo ukora cyangwa se akakubuza gukora ikintu. Mu nsengero nyinshi usanga abakristo bashidukira kwegera abo bazi ko bahanura cyangwa berekwa ngo bababwire uko babibona. Kubw'umwanditsi w'igitabo Imizi y'u Rwanda, abapfumu bo mu Rwanda rwo hambere bari abahanuzi b'icyo gihe. Gusa nubwo abanditsi benshi basanga idini yo kubandwa ifite byinshi ihuriraho n'iy'ubukristo, nta ugaragaza aho byahuriye, bivuze ko amarembo y'ubushakashatsi agifunguye. Kandi iyo dushaka tuba twarakomeye ku idini yacu. Siko byagenze ariko, kuko kiliziya yakuye kirazira. Umukobye gikondo yaramumbiye, umutezi w'inkago yaramumbiye, n'uwurugi imbuga yaramumbiye, mukubye w'igikondo ga yaramumbiye, umuraguzi w'umuti gaho yaramumbiye, mbene rusaki yaramumpaye, uramumpumpumpaye mwana wa mama, musindi ibyububa n'ibyiza, data burya n'ingendo nziza mbumbe mugabo we. Ni nashoreje ikiganiro ibihe n'amateka cy'uyu munsi. Iyo bavuze ubukungu bushingiye ku bumenyi, dore icyo baba bavuze. Kuba ushobora kuba utaragiye mu mashuri asanzwe, ariko ukabasha gufata amahugurwa n'ubundi bumenyingiro butuma ujya mu kazi, ukinjiza amafaranga azamura igipimo cy'ubukungu bwawe ku giti cyawe n'ubw'igihugu. Kuba udatunzwe gusa n'ingufu karemano wavukanye, ahubwo ukaba utunzwe n'ubumenyi wungutse umaze kugera kuri iyi si. Kugira ubukungu bushingiye ku bumenyi ni ukugira umusaruro ukomoka ku kuba abantu barahimbye imirimo kubera ubumenyi bahawe. Kuba u Rwanda rurimo gushobora kugera ku ntego rwihaye yo kuzamura ubukungu bushingiye ku bumenyi, ni uko hatejwe imbere uburezi butanga ubumenyingiro. Ubumenyingiro, rimwe mu mashuri arimo kugira uruhare rukomeye muri ibi, ryitwa Technical School of Kigali, ITS. Aba bigisha ubukerarugendo, imicungire n'imikorere y'amahoteli ndetse n'ikoranabuhanga rya mudasobwa. Aba ntabwo bagusezeranya kuziga utavunitse, ahubwo bagusezeranya kuzamenya neza ibyo wiga kubera ko bafite abarimu b'abahanga kandi bafite ubunararibonye. Ntabwo bagusezeranya kuzaguhesha akazi mu Rwanda, ahubwo bagusezeranya kuzabona akazi ariho hose mu isi kubera ko ni ishuri mpuzamahanga. Ntabwo bagusezeranya kuzagutungira agatoki ahari ibigo byo kwimenyererezamo umwuga, ahubwo bagusezeranya kuzagufata akaboko bakakugeza kuri ibyo bigo. International Technical School of Kigali ntabwo ariyo yavumbuye uburezi, nta nubwo ariyo yavumbuye ubumenyingiro. Ahubwo icyo bavumbuye ni ugukura umusaruro muri ubwo burezi kuri wowe ubwawe no ku gihugu. Red Blue JD. Kugira ngo numara kwiga uzaba ufite ubushobozi bwo gukorera hariho hose mu isi, iri shuri ritanga ubumenyingiro mu bumenyi n'ikoranabuhanga rijyana abanyeshuri baryo mu ngendo shuri hanze y'igihugu. Aba banafite gahunda yo gufasha abanyeshuri babaye indashyikirwa mu gutsinda kubona akazi mu bigo bitandukanye. Ntabwo babigisha ku gahanga gusa, ibi binyura mu mikoranire bafitanye n'ibigo mpuzamahanga. Ni ishuri rikorera mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndera i Gasogi, ni ku muhanda KK nimero ya 3. Abakorera aha ngaha intambara yabo ya buri munsi ni ukurema ubumenyi
n'ubuhanga. Wahanyarukira mu masaha y'akazi cyangwa ugahamagara kuri 0786 76 46 34 bakagushyira ku rutonde rw'abanyeshuri bazahiga muri uyu mwaka twinjiyemo wa 2019. Uku ni kuri buri wese ubishatse yamenya ku buryo bumworoheye. Umunyeshuri wize muri ITS abasha guhatana ku isoko mpuzamahanga. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Bakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55.